introduce myself to you people. Izina wararibiwe ntirihinduka. Ndumukongo mani murenge kumutima. Ndashaka mani ibyo bona sibyo gukina. Ndumuhungu wabatwari. Mene kanya masomo nge ndumutwari. Mamumbyara numusita. Urumva neza ko ndumwishwa wabasita. Ndumuhungu wabatwari. Mene kanya masomo nge ndumutwari. Mamumbyara numusita. Urumva neza ko ndumwishwa wabasita. Let me introduce myself to you people. Izina wararibiwe ntirihinduka. Ndumukongo mani murenge kumutima. Ndashaka mani ibyo ubona sibyo gukina. Imuhira TV gihari ibyo ni izi. Nindi nteruro iziyongera kuri CV. Nimeho siviki yangira barizwa fizi. Murenge y'abanyamurenge niyamamare ku isi. 2014 kugeza ubu. Ripping nose ntabwo nigeze mbatenguha. Kandi niba byarabayeho naramaze. Kuko buri ngoma nkoze niwo mubyizi. Ndumuhungu wabatwari. Mene kanya masomo nge ndumutwari. Mamumbyara numusita. Urumva neza ko ndumwishwa wabasita. Ndumuhungu wabatwari. Mene kanya masomo nge ndumutwari. Mamumbyara numusita. Urumva neza ko ndumwishwa wabasita. Koze velozo nije kuri radio. Sakora baby gasabwa televiziyo. Ni chagi hungu kimwe kire kire gisana se. Ni chagi hungu camenyekanye muri karitsiye. Kimaze imyaka irindwi caragiye muri Canada. Kiraraba gusa sindishuwa ko canagafata. Ndumuhungu wabatwari. Mene kanya masomo nge ndumutwari. Mamumbyara numusita. Urumva neza ko ndumwishwa wabasita. Ndumuhungu wabatwari. Mene kanya masomo nge ndumutwari. Mamumbyara numusita. Urumva neza ko ndumwishwa wabasita. Yes, uwo ni Lipnos umucuranzi w'indirimbo z'umuco akaba atuye mu gihugu cya Canada mu ndirimbo ye nziza cyane ndumukongomani aho yivuga yuko ari umutwari akaba umwishwa w'abasita ndetse akaba ashimira na TV Muhira kuba imufasha mu bihangano byiwe bitandukanye natwe turabasuhuje mwe mwese mudukurikiye muri uyu mugoroba anje nitwa Ozer Humuriza ndi muri studio za Radio TV Umurage Imurenge TV ndetse na Metos TV tukaba turi kumwe n'abashitsi b'uyu mugoroba twagiye tubwira ibiganiro bitandukanye ndetse tunafite n'ibindi nyuma y'ikingiki aho hari inkuru iri gutambuka haba mu binyamakuru ndetse no muri community muri rusange ndetse no mu baturanyi bazi amakuru y'abahungu bo muri Canada kaba ari inkuru y'igikorwa amaze gukora bamaze kugeraho igikorwa cindashikirwa ubona catumye abantu benshi bavuga bakivugaho kandi bakivugaho neza abagishima kaba ari nayo mpamvu natwe twumvishe tutabyihererana turabona ngo reka tuzane abo bantu baduhesheje ishema mu bwoko ndetse no mu gihugu cacu tubashe kubaganiriza twumve impumeko yabo ndetse twumve nibanga bakoresha kugira ngo none hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika za Arizona za Indiana za Ohio tuzarebe umwaka utaha ko dushobora natwe kwegukana nk'ibyo begukanye cyangwa se ko natwe twabasha kubigaranzura tukaba twaja mu mwanya nk'uwawo n'abatumirwa rero bashimishije beza cyane mbahaye ikaze abatumirwa banje reka mfungure mikro yanyu hanyuma dutangire tuganire ndi kumwe n'abagabo babiri hano bari babarizwa muri Murenge FC akaba ari ikipe y'abanyamurenge batuye mu gihugu cya Canada ikaba yegukanye igikombe
uvuye aho ngaho tahandi nzi ariko bo bafite byinshi baza kutubwira nyuma gutwara igikombe ese biragenda agutereka twakire coach na captain baratangira batwibwira hanyuma tuze kuganira ni mu gice kitanu mu mwanya utari muremure ko dufite izindi gahunda coach muraho neza batangira kubwira batukurikira yego yego turahoze kuko bivuze banita Nzovu Sebagabo ndivuga mu Kinyamurenge kuko bivuga ndakibazo ubikorohera rizuvuga banita Sebagabo Nzovu ino muri bihugu bazakunda gutangiza amazina ya kabiri bakayagira ya mbere ndo umugabo ndubatse yego ndo musita data n'umugabo bitarawi ndango nuko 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 utuye hehe tuye muri Canada mu mugi wa Ottawa yes turi kumwe na captain umeze mute namor yego bakwita ndowe captain ya naje nitwa Fabrice Rugenerwa ndumudinzi umuhendo utuye nawe muri Ottawa naje ntuye muri Ottawa izina waza bakwita mu kabumbu ni irihe Fabrice ni Fabrice nyine iryo ngiryo ku mahuzu yanyu no kuza mwandikaho za Rugenerwa nayo nga akazabona uyu mwana yana uyu mukinyi nubwo tugiye kumugura ava vimurenge ni rwinikiza ni nkumbu yinka ni sebatware amazina yandi muhira hanyuma rero tudatinze turabakiriye bitewe n'ibikorwa twabonye mwagezeho byindashikirwa kandi buri wese yishimira kuba mwaduhesheje ishema muri iki gikorwa coach twabonye amafoto acicikana menshi cyane menshi pe mu gikorwa cakabumbu ariko abantu ntibasobanukirwe ibyari byo umwe muri mwe natubwire imvo n'imvano yaya ma foto na mavideo tuwa tubona hano hanze reka mpeze kapiteni avuge okay nta kibazo bo ni champion na kwa kinyamwo no weekend ishize hari ku cumweru nubwo twakinye match ya finale ya champion kwa timu mazemo wenda nk'amezi ngabiri champion itegurwa nande champion yiteguwe na guverinoma ya Ottawa ifatikanyije n'andi n'abandi basore bakoze proje nuko bayinvita amakipe agera kuri 20 nuko muri ayo mezi abiri tugenda dukina ikipe zigenda zivamo urumva basigara ikipe zibiri dukina finale ku cumweru no kuvuga ngo muri aya makipe 20 namwe mwari murimo mwarakinye amakipe 18 yose avamo hasigaramo 2 aya 2 muyasigaramo yindi kipe mwasigaranye ni yitwa gute ni yindi kipe yitwa Jungle Boys n'abasore nabo bafite community ndangova muri Thailand ariko ivanze n'abazungu n'ayandi moko atandukanye hanyuma coach mwebwe muri bande ubundi Mulenge FC twebwe turabasore abanyamurenge nkuko ubyumva n'abasore abanyamurenge nyine bihuje bafite impano nyine bakina umupira tumaze kubona nyine ko harimo abantu bafite amatalent turabegeranya turabahugura ariko ni ikipe y'abanyamurenge usibye ko turimo n'abandi bana nka batatu bagiye bava nyine iwacira muri Afurika ko mu Rwanda no mu Burundi n'iwacu nyine muri Congo ariko nyine tudahuje ubwoko ariko ni ikipe nyine majorite nyine y'abanyamurenge ni nabo bayiteguye bayubatse impamvu yo kubakwa kw'iyo timu ni iyihe coach kugira ngo twumve urubyiruko ruri hanze ni rwinshi rufite ibikorwa byinshi rukora ariko mwebwe nka Canada impamvu mwahisemo guhuza abasore mu rugo buryo ni iyihe impamvu ya mbere ni uku twabonye ko
dufite abana bafite ama impano zigiye zitandukanye mu mupira. Nje kubwanje narawukinye umupira. Amaze kubibona ndababwira ati dukoze ikipe tukungurana ibitekerezo ubumenyi umuntu afite nkabasha kubagezaho n'abandi kuko turi kumwe n'abandi benshi dukorana. Tukabasha kubagezaho hari ikintu mwageraho. Ti urebye nta kintu kidakiza umuntu. Murashobora kwiga mukanakina umupira ariko ugasanga amahirwe yanyu muyasanze ari mu mupira. Sinagiye mbahereza ibitekerezo byinshi mbereka abakinnyi bakinira mu Burayi muri Bayern Munich, bavuye hariya Canada, hano Canada hariya Vancouver muri province ya British Columbia. Ndababwira ati bariya ni bene wanyu baje ari impunzi bamaze gushika hano bakora batangira ibintu by'umupira nabo gutya barazamuka reba aho bari. Kirewe namwe aya mahirwe murashobora kuyageraho. Urumva barambwira ati icyo gitekerezo ni cyiza. Nuko baraza turatangira turakorana tugize igihe dukorana ibi twatugeraho ni umusaruro w'ibyo tugize igihe twadukora. Mubimazemo igihe kingana gute? Tubigizemo nk'imyaka nk'ibiri n'igice. Usubiye muri iyo myaka ibiri hari amashampiyona mwagiye mukina, hari intsinzi mwagiye mwegukana zigaragara ushobora kubwira abantu bonyine? Ya hari intsinzi twagiye dutsinda ariko nk'iyo navuga hari ikipe yigeze kuza umwaka ushize bene wacu bava twibuka Abanyagatumba hano. Bavuye muri province ya Alberta hari Edmonton baraje twarakinye imikino ibiri, umukino wa mbere twaranganyije, umukino wa kabiri turabatsinda. Iyo ntsinzi ni nk'ayo nuvuga abandi n'abandi n'izindi shampiyona dukina hano nyine tugenda dutsinda, ariko urumva ntidutwara igikombe ariko tugenda dutsinda tukagera nko muri kimwe cya kabiri bakadukuramo. Ariko ubungubu niho twakoze cyane kuko twari tugize iminsi dukina tumaze kugera ku rwego rwiza, tugenda duhura na experience tugenda zigenda zizamuka, ubwo duhita duhuraga duhita tubona chance turatsinda tugatambuka tugera muri finale. Ni igikombe turagitwara. Ubundi warumbajije ati ikindi gituma dukora bino ntabwo ari umupira wonyine bidufasha, bino bihugu twajemo usanga habamo ubuyobe bwinshi, abana bacu b'abasore usanga baje mu buyobe bwinshi, baje mu biyobyabwenge, baje mu biki, ariko hariya tuba turi concentre ku kintu kimwe cy'umupira gituma urubyiruko rukura rufite discipline kandi rukura rudashobora kuja muri biriya bintu. Icyo nacyo ni ikindi kizima nacyo tuba turi hariya cyane. Urakoze cyane Captain. Ni iki kibatera imbaraga mwebwe ku buryo mwitabira bino bikorwa abakoca banyu baba bahamagayemo ku buryo mushobora gukina n'ama ekipe angana gutyo kugeza mugeze finale mukira abasore mushize hamwe? Ikibatera imbaraga ni iki? Ikidutera imbaraga nuko tuba tuzi ko turi kudukinana cyane cyane dukinira ekipe yacu y'umurenge. Ariko kandi tukamenya ko natwe dufite amatara dufite ubwo bushobozi bwo kugera ku yindi level. Kubw'izo mpamvu tugashaka ngo dushyiremo imbaraga gukora ibishoboka byose kugira ngo twerekane ayo matara. Ukina wumva ekipe yawe y'igihugu cya Congo yaza kuboneka guhamagara? Niyo main goal, ariko ubu nyine turacyari ko dufata ibintu step by step. None urwego mwumva mwimwogeraho ni uruhe nyuma yo gukina gusa muri Ottawa? Ari nabyo hari amakuru nagiye numva ngo iyi ntsinzi mwabonye murashobora kuja mu yindi division, bimeze bite? Yego, ino ntsinzi twabonye yadushoboje kwinjira mu cyiciro cya kabiri
cyahano si Canada yose ariko urumva ico cyicaro cya kabiri hariho cya mbere ndetse n'ibirenga n'ikirenga ico ngico so dukomeje gushyiramo imbaraga ico cya kabiri tukagitsinda tukaja ku cya mbere tukagitsinda urumva twaguma tukazamuka tukagera kuri level ya Canada yose ubu tukazumva mu Bwongereza bakuguze muri Arsenal cyane pe kocha muhamagara abana abasore bafite imyaka iri hagati ni hari ibyiciro mufite cyangwa uwo mubona afite impano nubwo afite imyaka ikuze muramuhamagara urabona ubu ngubu twari tugifite abasore bafite imyaka guhera ku myaka nka 17 kuzamura ariko urabizi mu bwoko bwacu ntibaza bakunda kwitabira ibintu by'imipira cyane siporo n'ubusanga uko baba bagenda babona ibi bintu bimeze gutya urabona iyi match ifinale twakinye bari bitabiriye cyane n'ababyeyi nyuma yabwo nakiri ubutumwa bwinshi nakiri ubusabe bwinshi bwo gushobora munima nshobora gufata abana bari munsi yaba iyo myaka mvuze haruguru urumva barabyishimiye barabikunze ubagiye wansaba ibyo bintu ati nyabuna niba wasudu training abantu nabo bafite imyaka bari mu myaka nka 14 kumanura kugeza no ku myaka nka 7-8 gutyo mbese ukagira academy wa academy ati nkazamba mfata icyiciro kimwe nka gitraininga hariya urumva nkazabona kujana hariya nuko baguma basaba ibyo bintu ariko nyine bibara nuko babonye bakuru babo aho bageze babona ibyishimo babona ibintu bihari urumva ni nk'ibyo kandi ga none bitekereza ntukibagirwega n'abana b'abakobwa nabo none kujana bose ni hamwe niyo nyine ahubwo iyo batangiye kumbwira kera kuko bazabaza gufana bashiki basaza babo no batangira kumbwira ati tese wakoze ikipe y'abakobwa natwe tese mugende muzi organize muze nimba mubishaka muzotubwire tuzubikora ariko ni ibintu byiza cyane urabona twari tunaherutse ejo bundi hariya mu Vancouver mu kiriyo twibuka bene wacu yego nabwo twari twagiyeyo urumva byari bimeze neza rwose barishimye abantu bahariya nabo kubera nyine kubona iyi ekipe ibintu ikora discipline ukuntu bitwararika ibo ntibaza barwana hano muri Amerika bararwana cyane oya ye hano bafite discipline nta mukinyi urwana ntibishoboka muzoze kutwigishiriza abacu bahano ingumi zibazavuze ubundi urwanye y'urwanyu utakaza ibyo wari ugambire gukora tubuke ibikoze neza hari bamwe nyine baza bagatuma babo bagira isura itari nziza bitewe nuko baba baje bameze hanyuma none nkuko wari ubivuze komunote yanyu ineza Canada ibafasha iki muri ibyo bikorwa by'abasore baba bahuye hamwe kugira ngo mubashe kurema team nk'iyo ngiyo imaze kugera ku rwego rwa province urumva baradufasha ntibadufasha cyane ariko ibyo bashoboye bazadufasha ariko ntabwo ari cyane urumva bafite ibindi bikorwa bibaremerereye bya kominote yacu ibyibazo byacu urabizi by'imuhira uko hameze kuva imyaka irenga 6 urumva ntabwo binjiramo cyane ngo badufashe ariko uko bashoboye baza bagerageza kandi bakatuba hafi tubana na perezida nyine Olivier Musafiri aza twegera akadufasha hano agumanye no kugira ibitekerezo kuza kureba ibyo turimo na perezida nyine wa hano w'umuhanda wa hano Bigabo Santose baza badufasha rwose uko bashoboye so kapiteni none ko mwumva mugiye kuja mu cyiciro cya kabiri ntabwo bishobora gutuma muta izindi nshingano cyane cyane z'amasomo ugasanga abasore mufokasinze gusa ku kabumbu mubyitwaramo gute oya nubwo tuba dufite
umupira kandi dushaka gutera imbere tuzatu yuza amashuri tuzi ko ari ibya mbere mu gihe duscheduling umwanya wa practice n'imyanya ya games tuba tuzi ko bitokwivanga n'amashuri kuvanya n'amasaha n'amaschedules y'abandi yatwe twese. Okay, hanyuma rero tugera ku musozo w'ikiganiro cacu. Kocha ubwo hanyuma captain kubera iki mwakoze iriya celebration murangije bamaze kubaha igikombe? Muri abakinnyi b'abayumbe? Bo ntago nubwo ko turi abayumbe ariko turi abana b'abakristo. Kandi urumva ntago twari tubizi natwe. Ntago twari tubizi twamaze nk'amasaha abiri turi ko dukina match urumva bari ko bakina nyine imiziki muri stade imiziki ya hano sinzi ngo wegeye mu DJ wari uhari mu gihe bari bagiye kuduha igikombe twumva bashizemo igisirimba naho ngaho twacumbiye turavuga ati iyo serivisi tugomba kuba Yes. Reka tuyumve bukeya, reka twumve bukeya ico mwakoze hano igisirimba mwashizemo. Ndumva harimo umuntu ari gusa nuhawe vuga ruga. Mwari mwanezere kuburyo. Wow, ni kintu ciza hari umuntu wigeze kumbwira ngo ari giye mu minembwe abashitsi bari baje ba leta bagiye kubakira babyina igisirimba. Sinzi nimba ariko aryogora nimba ari ukuri ariko ni ikintu ciganje mu banyamurenge cyane kandi cyo gushima Imana kandi mwarimo mushima Imana. Koca tugera ku musozo rero iki gikombe mwegukanye aba basore wabahaye ubuhe butumwa noneho mugiye mu cyiciro cisumbuyeho kandi mumvishe ko ababyeyi bahaye bagusaba ko wafungura academy. Ese ibyo bintu uzabishobora wenyine cyangwa urasaba amahugurwa urasaba abandi muri Canada bafite nayo iyo mpano y'ubutoza baze bagusange hanyuma mutwubakire community nzima kandi irimo abana bacu bahaye bakura biteza imbere muri ubu buryo bujanye na sport urabiteganya gukora iki? Kubijanye ni ubaje nk'ibazo nka bibiri. Icya mbere ababyeyi umwanya tukunda bito mu maraso tubonye umwanya twaza tubona umwanya wo kubafata kuko n'ubundi ni nako umupira uzawubakwa abangaba ko baragenda ejo bundi bazaba bakuze bazakinira babatsimbura so abo bana tubabonye umwanya nitubonere umwanya byaba byiza rwose nabo bakazamuka bakazaja mu kibanza c'abakuru babo cyaza bakazabafasha bagafatikanya imbere tugeze imbere naho ubutumwa bw'aba basore nabo barabizi barabizi rwose turaganira tsa tuganira kandi birya nakubwiye mbere nza mbibere kampora mbibabwira ko bagomba gukora cyane ushaka kugera ku kintu urakora kandi udashaka ikintu umunebwe bagomba gukora cyane kandi ibanga bagomba kumenya ko bagomba kubwira ubwonko bwabo ko ntacu barageraho baracyari kunyika kuko nibamara kubwira ubwonko ko bakihaye biga bizabafasha gukomera no kwigira imbere no gutera imbere kurushaho bintu dutangiye kubona ariko umunsi bazabwira ubwonko bwabo ko bamaze kuba abantu bakomeye iyo nzamabwira ngo iyo ni intambwe gusubira inyuma bazaba bamaze kugira intambwe nka zingahe zo gusubira inyuma so bagomba kwibwira ko buri gihe cyose ari ugukora kugira ngo babashe kugera ku byiza bishoboka byiza batange no kubihemberwa nk'uko bari nagiye nkubwira abambere babigezeho
nuko barabizi kabisa ko mpara mbabwira ayo magambo. Yes, captain. Nihe timu yabanjemo tubwira amazina y'aba bantu 11 babanjemo hanyuma natubwira kubijanye ni stade nabonye mwana kini kuri stade nziza cyane nziza iri ku rwego rw'iciciro cya mbere iyi stade mwayibonye gute bwa rwa mbere mu ikiniyo hanyuma ituduhana na liste y'abantu babanjijemo yego iyo stade nkuko muyibona ni stade nziza cyane bwa rwa mbere tukiniyemo kwa kayo stadium kuru ya iriano muri Ottawa. Urumva ko no mwanya guskedurenga umwanya ngo mukinire mu shango se mu kuremo practice amafaranga twa tudafite munyine. Yeah. Abantu batangiye match twatangizanye umugarde bita Joseph Nde. Simbuma amazina ya kabiri matubabaje twibuka turayavuga. Okay, nta kibazo. Ni Joseph Simpunga. Yego. Umutwaza Joseph Simpunga. Wa kabiri ni Christian Sematungo ukinye kuri kabiri. Kuri gatatu twakinisha umusore witwa Mupendwa. Kuri kane Nicolas Ngweneza. Kuri gatanu hakina Vincent. Kuri gatandatu akina Muize Nyabugabo. Kuri karindwi akina Inosa. Inosand. Ariwo nzi tuye muri Canada yitwa Inosa. Inosa w'abanyabyinshi. Inosa Murama niwe yarashaje. Nuko umunani akina umusore witwa Jeff. Ku icyenda hakinye vice captain wacu witwa Christian Mugisha. Ku icumi akina ubundi witwa Jean Nepo Nizeyimana. Ku icumi na rimwe ni njye wakinye Fabrice Ruganiko. Wowe uri kamoso. Uburyo. Okay, mwatsinze kuri penalty mwari mwanganyije ubusa cyangwa mwari mwatsinze? Match yarangije kimwe kuri kimwe. Yari match iryoshye kabisa. Yari match iryoshye kabisa. Nuko tuja ama penalty. Dutsinda ama penalty 5-4. Umunyegoro wanyu ayikuyemo? Oya. Bayijugunye hanze. Yabujugunye hanze. Wow, ni ibintu rero bishimishije. Ubutumwa ushobora guha abasore bagenzi banyu bari hano muri Amerika. Nza numva abasore bano muri Amerika bakubita gatoki ku kandi. Murenge FC ngo muhora mwikubita ku mutima yuko ari mwebwe muyoboye. Ariko abantu muri Amerika numva bavuga yuko bifuza guhura namwe. Nuwuhe butumwa uba? Bo, ibyo ni ibintu natwe twifuza ko zohaba. Amerika niho badutanze ko organize ibintu kibyo ngibyo urumva. Nibyo. Mugira iyo tournament mugira buri mwaka yo kwibuka. Yego. Aho mugatumba. Ni ibintu natwe twifuza gutangira hano muri Canada. Ariko gukina n'abasore muri Amerika ni ibintu natwe twifuza kandi nibishoboka mu myaka iri imbere tuzagera. Dukine turebe urushundi. Yes, ni ukureba nzagiraza mbavuganire mvugane na Mahoro ndetse na Ineza barebe uburyo babaho mwahuza umukino wenda nubwo mwoza kugira ibibazo by'ibyangombwa agati wenda yamwe mwese wenda abantu baba badafite ibyangombwa ariko bazarewe nibura babigerageze n'ibyangabyanga ariko iyo match yanyu natwe tuzaza kuyogeza kandi yumvwe n'abantu bose hanyuma tukomeze turebe impano zacu. Reka rero mbashimire kocha ubutumwa ushobora kubwira ababyeyi bari hirya no hino kuko ntabwo uhawe urerera ababyeyi bari muri Canada gusa. Uri umubyeyi ushobora gutanga n'inama n'abandi bari hirya no hino abo badukurikiye mu bijanye na siporo n'ubuhe butumwa baha ababyeyi bose badukurikiye kocha? Ubutumwa natanga ntaratanga ubutumwa ndasubira ku ikibazo warubajije Fabrice. Mu by'ukuri ukuvuza uzatuvuganire rwose Ineza n'Amahoro bazadufashe turebe ukuntu twahura n'abakinnyi bandi bene wacu bari aho rwose. Njye ndabijamo nkereka hazaba ikindi kibazo kijanye n'ibyangombwa byanyu ku giti cyanyu
ariko kubijanye n'icyo bashobora kubategurira mukinira n'ibiki nzakora uko nshoboye babidutegurira ibyangombwa natwe batumenyeshe ko bubikora urumva twakwiruka mu byangombwa mbere kugira ngo wenda tuza niba ari twe tuzajayo niba ari mwe mushobora kuza ariko mbona mwebwe biroroha cyane kwinjira hano yego ku bantu bafite ama green card biroroha mwe biroroha ariko twe biragora kuko tutarabona citizenship biragora na tuzakora ubuvugizi uko bishoboka ariko muzadufashe kuri ibyo ngibyo ubundi kuri kira kibazo warumbaze ubutumwa nshobora guha ababyeyi ababyeyi bacu ijambo rya mbere ni kwa kundi navuze bagomba kureka impano bagahereza impano ziri mu bana kugira ngo zigaragare bakazemerera bakamerera abana babo gukora ibintu byose urabona dufite abantu twagiraga abantu baririmbaga indirimbo dutangiranije y'umuziki ntabwo twabagiraga ariko urabona ibintu bakora ni byiza cyane n'umupira nawo ni uko nguko bagomba kureka impano zikava mu bantu kuko dufite abantu bafite amatala bakina ejo bundi tuzaba tubona mu akora kuvuga za Arsenal za Barcelona za Real Madrid za Bayern Munich ari ana makipe akomeye tugomba kugira abana bacu nabo bakina hariya kuko tuzaba tubona ngo Fabrice Rugenerwa nguri yuri hano mu munyamurenge n'umwana w'umurenge tukavuga ati nyanaka n'umwana w'umurenge ibyo ni ishema ni ibintu byadushimisha twese rwose yabavuye muri Amerika yabavuye muri Europe yabavuye muri Oceania za nani za muri Australia iri ya hose avuye muri uwo mugabane ari umunyamurenge ni ishema na abantu bakwishima mu by'ukuri so ariko ibyo rero ntabwo twabigeraho ababyeyi bacu bataturekeye abana ngo bakore ibyo bashaka mu myitozo baje mu mipira baje mu biki kugira ngo amatara yabo agenda azamuke tubabone badushigikire ko ni ukuri yego reka rero turangize ikiganiro cyacu tubashimira ku kiganiro muduhaye ndetse twizera yuko n'ibindi mutegura Imana izagenda ibibafashamo koca turagushimiye cyane kuri uyu mwanya wawe uduhaye yego yego urakoze bwana Jose kabisa nawe turagushimiye kuba wafashe umwanya wo kugira ngo ugire n'amatsiko yo kumenya bino bintu kapiteni nawe n'ingabo zawe nawe turagushimiye kuri uyu mwanya uduhaye murakoze cyane reka rero turangize tubasigiramo indirimbo yitwa dutahe ya Ganjo Gang tunibutsa n'abasore b'abanyamurenge gukina ariko kandi munibuka iwacu imuhira munibuka ababyeyi ari nako mukora ubutabazi musabwa na komunote muri rusange ariko kandi tunakangurira n'abasore bose bari hanze kuzakora urugendo shuri bakazisubira imuhira tukaja kureba ababyeyi kubafite ibyangombwa dukine ariko kandi tunibuka iwacu duharanira kuhataha ndetse no kuhubaka reka rero mbasezeraho nitwa Jose Ruhumuriza tubasigiremo indirimbo dutahe ya Ganjo Gangs funze kumihanda na mikino nta mishinyiriri sutwi turakora nta gukoreshwa sinye ibiti buri nta mashami inkuto zirafugwa da twe nakubagwa reka da burya imvano y'ikintu ngo kumenya iyo kiva n'iyo kigana ujya umunsi kinini mu mutwe si ugukoresha iyo miti yanjye icyo mvuze ngihagazeho iteka n'iteka kirasohora iyo mwatse muri triga bisa ku n'isakuzo biracika imanje n'imanga birasa si nko kumenya epfo na ruguru wirukira ngo usure umwererano niko guhema shinga ikirenge mu cyanjye sigira umwe akabagutanga ihera mu mashuri y'ibanza uhatana bose bakumwaza uwabizanye n'uwagahanze nimwe ahuriyeyo ngo agutange ku mutuzo ndimo no guhanga ibi byose ni njyewe ubitanga siniswe ngo ni njyewe gatanya ndabahuza bakicara down abenshi birirwa mu matanga banyuraho nyuraho bataha ibi byose si njyewe ubitera bibuka mu mahodo ni kandi singa karago dutahe umutima ukomeye niyo ntego wabaye igishoro abandi bakunda kuvugwa neza ariko batazi gukora singa karago dutahe umutima ukomeye niyo ntego wabaye igishoro abandi bakunda kuvugwa neza ariko batazi
what we do. Tumura tumuri vumbi nabugabori bareng bari kunsigiriza ni vumbi kandi ntari mu bavumbi kanga bamanuki hari kubya pati tumani kwa da umwami w'imihana yose yitegura guhangana hose wendi yita unkakari rose ibyi wendi birebwa na bose avanga imiziro n'imizimana wendi yita ungwara reba impana akurura kurura ntishyi ndashaka kugera mu kwezi ndashaka kwandika ijambo muri trop mfite y'ikibanza uwo mfite akono mfite akabaka nuza n'urwandiko nsarusinya rukomerera gukinya uganda kampale yo jye mpita wenka kubane bawanika wenka bawane bakiriza sindi modoka izira moteri mu rugamba ni njye bubatera inkomoko inkomoko ni ganje iyo twavuye niho dutaha singa karago dutahe umutima ukomeye niyo ntego urukundo rwabaye igishoro abandi bakunda kukuboneza ariko batazi gukora singa karago dutahe umutima ukomeye niyo ntego urukundo rwabaye igishoro abandi bakunda kukuboneza ariko batazi gukora wawundi wisanzi byapa bavuze ko nahunge street bamubonye babona ari hanze amahanga burya ngo arahanda isabiye rugira ngo ahindukire Trezor Pro on the beat.